Reka tubanze tubasuhuze kandi twizere ko aho muri mumerewe neza cyane kuri iyi tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2024 nk'uko bisanzwe nyine. Ijwi ni Olivier guturuka OTC Group TV cyangwa se Ambassador wa Afrika GCV. Tukaba tugarutse rero n'ubundi mu gahe mwari muzi ko tumaze iminsi duhuze, dufite amakuru atandukanye, dufite imirimo myinshi itandukanye turiho turwana nayo muri uyu mushinga. Yesi, ariko nubwo tuba twagiye ntago tuba twabasize cyane, kuko n'ubundi inshingano zindi tuba turimo ziba ari za nshingano n'ubundi zigifitiye umumaro umupayoniya wese wamenye uyu mushinga. Nk'uko mubizi rero uyu munsi ni ku itariki ya 19 z'ukwa gatanu, akaba ari umunsi uteganyijweho inama mpuzamahanga, n'ubundi akaba ari inama ya kabiri ize ikurikiye indi yabayeho, ndetse nyuma yaho tukaba dusigaranye nk'izindi nama ebyiri cyangwa eshatu kugira ngo mbere y'igikorwa cyateganyijwe cya Open Mainnet kibe. Yes, izi nama rero zikaba ari inama zikomeye kandi ziba zifite impact ikomeye ku mushinga wa Pi Network. Aho twavuga ngo uyu munsi umusaruro w'izi nama umaze kugera kure, kandi wenda hari benshi bibaza ati se izi nama zigamije iki, zunguye iki, aho umushinga ugeze. Now icyo twavuga uyu munsi ni uko ugereranyije n'imyumvire yari ihari kuri uyu mushinga, imyumvire yagiye ihinduka, mindset z'abantu zagiye zihinduka ujyanyije n'uko abantu batekerezaga Pi Network. Bamwe abenshi uyu munsi hari impinduka zagiye zibaho. Icyo twavuga rero, murabizi ko mu nama ya mbere y'ubushize hari recommandation twagiye dukora mu nshingano dufite, ni ukuvuga ngo twari twatanze abahagararira Abanyafurika baturutse mu bihugu bitanu, cyane cyane ko buri conference nk'iyi ibisaba ngo haboneke abarepresenta batanu basa nk'aho bahagarariye nyine abandi. So ni ukuvuga ngo hari ababa baturutse mu bihugu bya Afurika, Asia, America, Europe, aho hose rero hakaboneka abarepresenta baba bagiye babarekomande. So rero nk'umuntu ugiye wahawe inshingano zo kuba mpagarariye GCV Ambassador Africa, mu nama ya mbere twari twatanze uwaturutse muri Ghana, dutanga uwaturutse Tanzania, n'uwaturutse Kenya, n'uwaturutse DRC, ngira n'uwaturutse muri Mali. So abo bari abarida batanu ariko w'icyo twise GCV United in Africa. Iyo akaba ari campaign mu nshingano twahawe nyine twabashije kubaka uyu munsi, ikaba ari campaign ikomeye imaze kuba ihuje ibihugu birenga 35. So far twavuga ngo ni ibihugu n'ubundi bikiri tugenda twongera, kandi bimaze kugira umusaruro mwiza, kuko ibyo bihugu ndetse na campaign zabyo zigenda zihuriza hamwe amakuru. Kandi ntago ari kampanyi y'ibyo bihugu gusa, ahubwo n'imishinga ibirimo cyangwa companies. So ni ukuvuga ngo ihuriro ry'amasoko, amacompanies atandukanye nayo agenda agaragaza uruhare rwayo muri iyo kampanyi, ari nayo mpamvu tuvuga nyine ngo ni United GCV in Africa. So ni ukuvuga ngo ni ibikorwa byose bishyigikira GCV, ibyo rero iyo kampanyi yabyo tukaba nayo tuyihagarariye, kandi tugenda dukorana neza cyane n'abafatanyabikorwa babyo bose. So ni ukuvuga ngo rero kuri ishuro n'ubundi mu nama ya kabiri nabwo hari selection yabaye y'ibihugu, ariko nanone hasabwa abarepresenta batanu n'ubundi nk'uko byabaye mu yindi. So no mu zindi bizaba nuko nguko. Yes, uyu munsi rero twavuga ngo ababashije kuba baba invite hari uturuka muri Burkina Faso, hari uturuka muri Benin, hari uturuka i Burundi, hari n'uturuka muri Mauritania. Ubwo uwa gatanu ni jyewe, wenda jyewe mba nabaye invite ku rwego rwa Afrika GCV, ariko ubwo uyu munsi tuba twakoresheje na originality country yanjye, ni ukuvuga ngo ubwo originality country yanjye ni Rwanda. So ubwo twavuga ngo u Rwanda narwo uyu munsi rwahagarariwe
cyane cyane ko hariya tuba turi mu buryo bwo kurebera inyungu rusange ku banyafurika bose twahawe guhagararira cyangwa se mu bihugu twahawe guhagararira ariko cyane cyane barava nyine itera uburezi rabwibanza so nkuvuga ngo hariya mu nyungu zacu twese nk'abanyarwanda nk'abarundi twumvikana mu rurimi dusa nk'abavandimwe cyane so nkuvuga ngo rero ibyo byose hariya duhari kugira ngo turusheho kugenda dukurikirana amakuru kandi dufashanya ikindi twakwishimira nuko uburyo ukunda pai burya nawe igihe kizagera Imana ibigweremwe umugisha so fa icyo navuga nuko munabizi ko nagize amahirwe cyangwa se Imana yabonye ko nkunda pai cyane irabimfashamo uyu munsi mwabonye ko nungirije umuyobozi w'umushinwa ushinzwe inganda n'ubucuruzi uwo bita Mr. Dano cyangwa se Daniel bamwe niko bamwita so ubu ngubu ni director wa international trade mu bijyanye n'ubucuruzi muri ecology system ya Pi Network ku rwego mpuzamahanga kuri GCV so nange rero nabaye vice director we mu rwego rw'ubucuruzi so nkuvuga ngo rero uyu munsi hari byinshi turiho dukorana hari byinshi duhuje ndetse no muri iyo campaign nababwiraga nkuvuga ngo hari byinshi cyane turi kuza mu bijyanye no gutegura open mainnet so ikindi navuga ni igitabo nakoze ejo bundi icyo nise statement situation iri current for Africa kubijyanye n'isoko rya Pi Network ndetse n'abashinwa icyo gitabo cyo ndaza kukibasharinga mu magrupe ya WhatsApp ni igitabo ni gitoya cyangwa se ni statement of course iri ku mapaje 5 aho rero twagaragajemo uruhare rukomeye rw'imikoranire ya Afrika n'abashinwa duhera mu buryo buri tradition ubucuruzi bw'abanyafurika n'aba China so uyu munsi rero twavuga ngo niba turi muri digital currency revolution how this issue can be resolved mu bijyanye n'ibibazo abanyafurika bari bafite mbere urumva twebwe abanyafurika dufite ibibazo bijyanye na raw materials n'ibindi bijyanye n'iterambere rirambye ariko n'ukuvuga ngo even if uyu munsi dufite ibyo bibazo ariko iyi currency cyangwa se uburyo bw'ikoranabuhanga tuhawe mu buryo bumwe bushobora kubalansinga bya ya gap yari hari mu bijyanye n'ubucuruzi mu bijyanye no kwiteza imbere so hari byinshi rero twagaragaje muri statement ya page 5 turifuza ko icyo gitabo mwaza kugikurikirana cyangwa iyo statement kandi ni uburyo bwo kugira ngo tugende turushaho gufashanya kubaka uyu mushinga wacu twese w'ejo hazaza kuri twese so ikindi twavuga rero nuko inama iteganyijwe uyu munsi ibi nkuko nabivugaga nyine iba yatumiwemo abantu bo mu bihugu bitandukanye ndetse habari na audience yabo iba nini cyane ariko birumvikana hari n'uruhare rwa kwa timu nk'abayobozi bakurikirana hafi bya hafi na hafi uko uyu mushinga ugenda progress yawo so icyo twavuga rero nkuko uyu mwaka Dr. Nicolas yari yavuze ko open mainnet ishobora kuba a condition y'ibintu bitatu ibyo ngibyo rero byarabaye icyo twavuga cya mbere uruhare rwa kwati mu rwo rurasanzwe ariko ikintu mbere cyari kitaraba specific kwari nko kuvuga ngo mbese pi community yubatse gute umuntu akeneye pi community ya leaders yababona gute so far twavuga ngo muramuzi Dolly Sin umuyobozi w'ikirenga wa GCV akaba ari meta and found wa GCV ku rwego mpuzamahanga uyu munsi rero twavuga ngo niwe muyobozi ukomeye cyane kandi w'ikirenga kuri uyu mushinga uhagarariye Pi Community murabizi hari abantu batemera urumva uyu munsi hari abamwemera n'abatamwemera n'igihe na rimwe ubona ko hari abashatse kuzamura intambara nka last time twigeze tubona
umuntu umwe uva muri Nigeria witwa Charles washatse guterana amagambo nawe uyu munsi wo bita uyu nawe tujuru n'aba Nigeria ari n'undi witwa Wood Wudu nawe uyu munsi wa none nawe yagiranye ibibazo nawe so nukuvuga ngo ni nubwo twebwe abantu benshi 98% kwijana tuvuga uruhare rwiza rwa Doris mu kuba yaragaragaje cyangwa se yaramurikiye abanyafurika ndetse n'isi yose muri rusange uyu mushinga abantu bakawusobanukirwa muzi ko ari ibintu byatumye black market igabanuka ku isi muzi ko aba pioneers benshi bari batangiye kuba bihereranwa n'abantu babiba pay zabo babagurira kuri make nubwo ari abakibikora ariko byibuze iyi campaign ya GCV yagabanyije black market mu bantu bigira umusaruro mwiza aho twavuga ngo uyu munsi ibikorwa bya GCV bimaze kugera kure ikindi twanagaragaje muri na statement yacu twagaragaje ko byibuze tujyanyije on the beginning abanyafurika ntago twiyumvishaga GCV cyari cyo ntanubwo twiyumvishaga kwishoboka ugeranyije na level of understanding uyu munsi turiho twavuga ngo ntago turi kuri level mbi cyane wenda ntitwakwijyanya nk'ibihugu nka Indonesia Malaysia kuko uyu munsi umuyobozi wa Indonesia warahagarara akavuga ati jyewe mu gihugu cyane cya Indonesia dufite uyu munsi dufite wenda purpose yo kuba turi bugere nko kuri GCV data 180,000 mu cyumweru urumva abo bari ku rundi rwego n'amarestora yawo n'ibintu byaho birakora cyane ku mugaragaro kubera ko bafite ubwo buryo niyo mindset iri hejuru so twabona ngo mu bihugu byacu bya Afrika na it's not bad ugeranije naho twavuye naho tugeze twabona ngo courage kuri buri bihugu biri muri uyu mushinga wa Pioneer Network kandi bishyigikiye GCV twabona ngo mbere ya Open Mainnet biracyariho gutegurwa ko ama data GCV bakomeza kugenda yongerwa mu bihugu bitandukanye twavuga ngo uyu munsi wende ibihugu bya performance kurusha ibindi biragaragara nk'igihugu cya Tanzania kiri mu bihugu byakoze performance ikomeye igihugu cya DRC igihugu cy'u Burundi navuga wenda mu karere ka Afrika ibihugu bya Benin Burkina Faso Ghana ndetse n'u Rwanda ntabwo twitwaye nabi cyane kuko nubwo wenda mindset zacu natwe zagoranye bamwe na bamwe kugira ngo GCV yumvikane ibone privilege nziza yo gukoreramo ariko natwe twaragerageje kandi ntimwumve ko turi mu murongo w'inyuma ahubwo turi mu b'imbere natwe icyo twavuga gusa nuko intego ni yayindi ni ugukunda pay ni ukuyikurikirana ni ukuyishakaho amakuru ikindi cya kabiri ni ugukomeza kwita ku mutekano wa pay zawe icyo cyo tukibutsa kenshi kuko murabizi ko imyaka umuvunikiye uyu mushinga imyaka mumazemo benshi murabizi ko mumazemo imyaka ine uyu munsi biracyababaje kumva umuntu akubwira ngo nakoze migration pay zarageze kuri wallet wamuhase ubitse ifunguzo ati sinibuka hano ziri cyangwa se hari umuntu nari narazihaye urumva ko kajagari n'ibyo bintu bihari ni ikibazo cyane kandi twe twabigishije kuva kera kirazira ko ubitse ifunguzo umuntu ushidikanyeho byanze bikunze ko yazatwara pay zawe uyu munsi umuntu atwaye pay zawe nta proof ihari igaragaza ko ari bazitwaye bivuze ngo rero muri bwa bunyangamugayo cyangwa kwizera kwawe ushobora kwikururira ibibazo utazabona ukukemura tubagira inama yuko pay zawe ni iz'umuntu umwe konte ni iy'umuntu umwe niko byubatse ugomba kubigenzura uyu munsi bitaritwa amafaranga bitaratangira gukoreshwa kuko uyu munsi pay when it's called money ibintu birahinduka biraza guhinduka cyane iyo tuvuze ibintu byose twababwira tugaruka ku mutekano wa pay zanyu kuzibika neza kuzimenyera uburyo muzibitsemo kugira ngo ejo n'ejo bundi abandi badatangira kwenjoyinga pay bafite wowe ugasigarurira kubera ko wazibuze izo kese murazizire uko zihari ariyo mpamvu tubaburira ngo buri wese yongere ajye yigenzura ajye checkinga ko konte ye igikora neza kubijyanye n'uburyo abitsemo ifunguzo ze ndetse na konte muri rusange yes rero akanya ko tuba dufite ni gake gusa
Imana idufashe twongere tujye tubona uburyo tuganira namwe amakuru yo abahari ari menshi cyane no kuba uyu munsi turi mu b'imbere muri GCV management byumvikana ko hari amakuru menshi yo kuba tubasangiza cyane cyane mu mwumva ikinyarwanda n'ikirundi twumvikana turizera ko amakuru yo nakagaruka gusa mu nama ya none muboneke mwitabire haba harimo amakuru menshi y'ingenzi mugomba guhabwa no gukurikirana turabakunda rero ciao ciao mugire icyumweru cyiza ijwi yo ni Olivier kandi twizeza ko ibindi biganiro nabyo mu minsi imbere turongera tugerageza dushaka akanya nubwo katugoye cyane ariko turabakunda utarakora subscribe wanayikora ku icano yacu nabyo biba ari ikintu cyiza ukoze ibindi biganiro big congratulations to the Chinese community International Trade Ecosystem Ni Dai Ao Shen Dao International Group Hannon Kaifeng Conference on May 19th, 21 Street 2024 Since the time is same as our global conference time, I will record my speech for this fantastic event. Also, we have other global community leaders and GCV ambassadors will have audio or video record speech. Thanks to Ni Dai Ao International Group hard work on international cross-border trade to support GCV and petition for PRDOM. There was a Silk Road between China and the West countries in ancient times. Now there will be another Silk Road on Pi Network, which will facilitate international trade with Pi payments and support GCV 314,159 million. This is a deployment for the future after opening the mainnet, which can realize full Pi payment. If there is a trade before opening the mainnet, there will be partial fiat and partial Pi payment. Mr. Daniel from China is GCV Global International Ecosystem Director and Mr. Olivier from Rwanda is Vice Director. Thanks to their contribution to GCV Global Trade and thanks to Ni Dai Ao International Group President Ms. Yu Jiechen and Chairman of Zhengzhou Ni Dai Ao Shandao Network Technology Co. Ltd. Mr. Dong Huifan for their support on GCV for International Trade. The opening ceremony of Hannon Ni Dai Ao Shandao Network Technology Co. Ltd. and Pi Network GCV Ecological International Trade Exchange Seminar will take place at Zhengzhou Yi Hotel, Hannon University Kaifeng, Hannon, China from May 19 to May 21, 2024. Furthermore, the International Tencent Conference will be held on May 19, 2024 at 21 Beijing Time 9 AM EST, 1 PM GMT, 1 PM Burkina Faso Time, 4 PM Rwanda Time, at Zhengzhou Yi Hotel Hannon University, Kaifeng, China to discuss GCV Ecological International Trade Channels and Peer-to-Peer Commodity Trading Methods. The conference will be attended by over 500 representatives from 12 provincial Ni Dai Ao Shandao Com.